Imani hatesi ibyaga icumi. Buri Imani igira amasasu original. Amasasu y'Imana atandukanye n'ayabantu. Umva ko abajepe barinda ntibarinda amasasu yatumwe n'Imana. Mose yarambitse inkoni hasi ku butaka Farawo yinangiye. Ubutaka bwabo byaye inda. No kwa Farawo umwami wenda perezida tuvuge muri mvugo y'iki gihe. Nawe abafashwe n'inda. Reba aho perezida arwara inda. Kandi usanga se njyewe inda nazirwayeho mba muri puberi. Iyo ugeze hari abantu inda nibwo zigaragaza ibimenyetso ko zifite. Ahari abantu abantu bateraniye inda ntizihishire. Muraho. Aburahamu na Isaka na Yakobo. Iyatatse umwana wayo wera w'ikineke kugira ngo uzamwizera wese atazarimbuka. Mbere ya byose uhimbazwe mu bamarayika, ushimwe cyane mu bizima n'abakuru. Uri uwera, uri uwo gushimwa, uri uwo gusingizwa mu byaremwe byose. Turagushimiye kano kanya muri iki giterane, muri iri teraniro. Mwami waba nukuri mitima yacu inejejwe no kuboneka imbere y'amaso yawe. Ariko nubwo bimeze gutyo, twicara dutangiye inzira ijya mu ijuru, twaratangiye urugendo rukomeye, duhunze iyi si izarimbuka, iyi si izashira, dungiye munsi y'amababa yawe. Utwemerere wururukire kuba hagati muri twebwe, kandi uburinzi bwawe bugume hano hantu. Umuriro w'Imana urushaho kwaka mu mitima. Usuwo duheshe ni Satani, kuko nta kiza kimuturukaho. Twirukanye imyuka mibi y'abadayimoni, ingirogo y'abantu ntibumve ijambo ry'Imana. Unyemerere uwambaye kubora no gupfa, mushakazi wawe ugaragara nk'umunyorogoto. Nyemerere Uwiteka, singibweho n'urubanza nk'ijambo ngiye kuvuga, ahubwo mbere nk'igikoresho gusa mu maso yawe aba ari we wivugira. Maze ibyo washatse byose Nyamima, bibe hano hantu nk'uko ibyo uri gushaka byose biri kuba iwawe mu ijuru. Tubisabye Data wera wo mu ijuru, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, amen. Muraho. Haleluya. Nitwa Riziki Chantal, ndi umukristo wa Kiruhura muri paruwasi ya Muganza mu karere ka Nyarugenge, hariya muri ADEPR Kigali. Nuko Imana yabishatse ndi umukobwa. Amen. Kubw'ibyo rero
ndahamya ko iki giterane Imana iri hano hano sibyo se ngira ngo n'umukuru w'igihugu aramutse ahingutse aha burya twakwibwiriza no gukomera Imana amashyi ndakwinginze iyaremye ubutaka igahanika ikirere ndumva buri wese uyibuka ko ariho kubera Imana buri perezida ni ukuri yageze ahantu turibwiriza kuko ari nyakuba yego kandi gitangaje wasanga benshi ntabwo abazi ntazi naho murara ariko Imana iravuga ngo nzahuba nzi ahuba iyi Imana imenya ahantu ushyira umusaya ikamenya ibibazo byawe ndi twakwihangana tukayakira tukayikomera amashyi haleluya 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 izina ry'Uwiteka ihimbazwa ahantu amen murakoze Imana ntikabura amashyi n'impundu kandi abana bayo twateranye muyiramburira amaboko iri mu ijuru nayigombwe neza byibuze n'aka kantu karye satani kamunyureho muraho yemwe amen kubw'ibyo rero nihuse ngo ngerageze cunguze uburyo umwete ari intego y'iki giterane ivuga ngo he muri Yesaya ibice 35 murongo 8 bivuga ngo hazaba inzira nyabagendwa iyo nzira ni nzira yo kwera yego ntabwo abanduye imitima bazayica kirazira ibyangombwa biri gusaba iyi nzira ntabwo bari kugusaba visa tuzajya kuyaka hari ibintu rwose bigaragarira amaso abantu bashaka iyi nzira ntabwo ibyo ngibyo muri kwirukangaho cyangwa ngo bijye Burayi na za Amerika n'ahandi biza muri Afurika ntabwo inzira y'ibisaba ahubwo irashaka mu mutima abanduye imitima ntibazayicamo gusa Bibiliya yavuze ngo abagenzi naho baba arabazwa naho waba utazi bonjuru toma ufati Louise ntabwo uzayoba ngo nuko utazi kudumo reka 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 icy'ingenzi iyi nzira irasaba kwera none nanjye fite iraboneka muri Matayo inkuru nziza uko yanditswe na Matayo igice cya 5 umurongo w'8 inkuru nziza uko yanditswe na Matayo igice cya 5 murongo w'8 hagira hati hahirwa b'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana hahirwa b'imitima iboneye kuko ari bo bazabona Imana rata hahirwa abarimu n'abapasiteri n'abashumba kuko bazabona Imana hahirwa abavuga butumwa abahanzi n'abahanuzi kuko bazabona Imana hahirwa abaminisitiri n'abaperezida n'abantu b'abaherwe b'abacuruzi bakomeye kuko bazabona Imana hahirwa abakobwa beza bafite mu nda zeru ngaho ivubi amabuno nk'abagore afite amabuno agiye inyuma hafi aho ngaho imisaya irambuye yo kuko bazabona Imana nabyo se biranze Yesu ashimwe hahirwa abasore b'amajeya amagare abaniga n'abakoboyi kuko bazabona Imana nabyo ni zero hahirwa b'imitima iboneye abo bonyine Yesu ashimwe nibo bazabona Imana umva naho umunwa waba uhenga wenda ubeze ugenda nga mifobosheti ari kuryamanya ingingo ikurengera agatima kaboneye bizaguhesha kureba Imana amen bene data niba ari ikintu gikomera kuri iyi si ni ugutunga umutima uboneye nirirwa mu rusengero guhera ku wa mbere amanywa amajoro ngo usi icyumweru ariko iyo nisuzumye ntashye ngeze iwanjye ndi gusenga nkibaza n'ubu reka ndebe niba ntacumuye ku Uwiteka sinjye niburaho ibicumuro njye ninyuma Kristo
Kristo urangiza icyumweru bibiri ukwezi bagiramo umwanya wo kwiyesa akavuga ngo nta mutima ucira urubanza. Iki kwereka kuri kure y'Imana umuntu wese wageze mu mwijima atangira kubona ko ari mwiza. Ubugiye mu kabari ku bantu babongotse za nzoga nk'umusinzi wandika umunani ukamubaza ngo uzajya mu ijuru, yakubwira ngo siniba sindoga sinsamba ni kitatuma ntajyayo ni ikihe. Umuntu wari we wese yumva azajya, ariko Yesu we aravuga ngo kugira ngo tubone Imana ntago ari ibintu by'ikivange sibarahuruye. Hoya ingingo ikurengerana umutima uboneye. Umutima uboneye kugira ngo ngwereke ko kwinjira mu ijuru atari ibya buri wese, ari ikintu gikaze kuri iyi si kugira ngo uzabone Imana. Hari umugabo wakiranutse bita Mose, ngira ngo mu Rwanda dufitemo n'abashumba ariko ntawe nageranya na Mose. Urugero, Mose yabanye n'Imana, Imana imuhereza imbaraga, imbaraga izishyira mu nkoni. Ntabwo ndajya mu mateka ya Mose kuko si cyo nagendereye kubwiriza, ariko ndibuka ajya kwa Farawo, Imana imutumye kwa Farawo. Farawo akinangira, Imana ihateza ibyaha icumi. Buriya Imana igira amasasu original, amasasu y'Imana atandukanye n'ay'abantu. Umva ko abajepe barinda ntibarinda amasasu yatumwe n'Imana. Mose yarambitse inkoni hasi ku butaka Farawo yinangiye, ubutaka buba bubyaye inda. No kwa Farawo umwami wenda perezida tuvuge muri mvugo y'iki gihe nawe abafashwe n'inda. Reba aho perezida arwara inda, kandi usambaze njyewe inda nazirwayeho mba muri puberi. Iyo ugeze ahari abantu inda nibwo zigaragaza ibimenyetso ko zifite. Ahari abantu abantu bateraniye inda ntizihishire. Muraho Farawo yabavuga disikuru mba muri stade akumviramo urumye wenda mwo mu ipataro, yabarwana niyo mwipatara kumva n'indi mu mugongo irazamutse. Ninde akumva ni gute tari kurekura ubwoko bw'Imana? Ayo ni amasasu original umujepe atarinda. Nibwo yavuze ati abwira Mose bamutumizaho aramubwira ati jyana ubwoko butumye ndwarinda nimugende mumvira. Arambitse inkoni hasi inda zirabura. Uribuka Farawo aravuga ati yaba ari imitwe ntibava aho ngaho, bagende batwubakiye amashuri bazavara uko bubujuje amasitade Abisiraheli. Ariko Mose arongera arambika afata inkoni yerekeza ku mazi, ibikeri birahaguruka. Umujepe yarinda ibikeri bitumwe n'Imana, umva ko barinda. Yagiraga ngo arakumira bimwe bica mu marembo ibindi bigataruka bikagenda no kwa Farawo, ndetse yagira ngo agiye kuryama yakurura agashuka kikaba kiramuhobeye ati baba we, bikamwumvisha ati na n'ubu nturemera. Yesu ashimwe akibwiriza kurekura ubwoko bw'Imana, ariko Imana kuko yari ifite misiyo yo kubanza kubabaza Abanyegiputa. Yesu ashimwe akongera akinangira. Amen. Yohereza yageze naho yohereza imibu. Ariko mwibuke inkoni yageze no ku nyanja ayirambika ku nyanja irasadoka. Bene data, ni uwuhe mukozi w'Imana muri iki gihugu Imana yakize iyi nkoni ikora ibi bitangaza tukamukira? Ni uwuhe? Nabo baricaye aho ngaho. Ninde wafata inkoni yaherekezamo mu ishyamba rya Nyungwe imibu yose igasakara ku bantu bose batubaha Imana? Kandi urebe iyi nkoni imbaraga zabaga zirimo. Ibyago byateraga Abanyegiputa bari kumwe n'Abisirayeli, Abisirayeli ntibabafate. Ni uwuhe mukozi Imana yakize iyi nkoni tugakira ibikabyo byiwe? No gutumira n'umuvuga butumwa Imana yayitije byajya avuga ati mwibuke ko ndaza nzanye na yagura ibyo byonyine. Amen. Ariko Mose ntabwo iyi nkoni yamuteraga kugira ibikabyo, ahubwo yicisha amabugufi mu Bisirayeli muri bene se, ntabwo yabakangishaga iyi nkoni. Akandi kantu kakwereka ko Mose yari afite umutima udasanzwe. Mose bamaze kugera mu butayu, hari aho Abisirayeli bamubwiye nabi. Ntabwo ndajya mu mateka kuko siho nagendereye cyane, ariko ubwo nuko bije nuko baramujahajaha baratangira ngo wamvaniraga iki muri Egiputa?
Nkamfa sari siri yotoru kware. Kandi bari basangibi kera gezo. Inzara kubura mazi. Tago mose abakwe paga wenda wagire. Ka agasoki we murugo we njine. Bose wakubi. Mese umuma wabafatira gahamge. Ibse ago bikazram. Ura hati mga gusa. Toru kware eva. Umujinga iki. Undi turibu kakanyama karimaga tunguru sumu. Uribu kaprochete mure kiputa. Uribu kingoko. Abandi turibu kumwana uhiye uribu kicyuki dore uko kireba ngo baramujajaha bamubwira nabi abandi tidisiwe uyi umugore wanjye atwariye amategete ubu turayakuraye muri ubu butayu butagira amaso dore uko kireba ngimana irarakara mu kimbo cya Mose iruruka ibwira Mose ngabisirayeli ngiye kubica barangize nzagusigaza mwororotseweho nurugo rwawe n'umugore n'abana umva ijambo Mose yavuze riteye ubwoba ariho nemera ko Mose yari umukiranutsi aravuga ngo mbere y'uko bica ubanze uhanagura amazina yacu mu gitabo cy'ubugingo iri jambo ninde perezida wakora cyangwa nk'abadirija cyangwa umudiyakoni Imana yaribwira ati nabonye rata mwana wanjye muri korora bakuvuze akatsinda kabakwanamyo ngiye kubajya mu muhumo mbanika gube maze akabwira Imana ngo bababarire yavuga ati banige bice ibyo wabonye ni bike ya wamana banige banige muraho Yesu ashimwe ariko Mose umutima we wari imbabazi yaritangaga kababa umutima wa Mose ugiraga ni wa Yesu Kristo mu rwego rwo kubabarira no kwihangana akandi kantu Mose ka gatatu wenda nafungiraho nkinjira mu ijambo Mose haleluya yajyaga ajya ku musozi agatindana n'Imana yataha agataha ari kurabagirana yagera mu Bisirayeli ngo ipfuke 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 ntawashobora kukureba Mose akipfuka kugira ngo mubayoboye atagira uwo abera igisitaza atipfukiye ibyaha yipfukiye ubwiza bw'Imana iyi minsi ya none n'uwe muhanuzi wapfa kubwira ngo ipfuke uhanura bigasohora wende yambaye pasuri geze mu ngiro z'ibibuno yambaye akamini ukamubwira ati ipfuke nyaboneka kuducumuza ipfuke yakubwira ati tondi nta mutima ucira urubanza wabona umugore wambaye iribaya yanitse amabere wamubwira ati nyaboneka ipfuke akavuga ati ishyari ry'abantu ndarisi ubwo mwafushye ariko Mose yaripfukaga ntabwo impano z'Imana yasigiraga igikangisho mu bayoboye kandi bishatse kuvuga ngo kuba yari umuyobozi Yesu ashimwe yemeraga guhugurwa bishaka kuvuga ngo aho uri hose baguhugura urwego urimo rwose Mose akicisha bugufi uyu Mose niwe wabwiye Imana ngo mbabarira unyere ku bwiza bwawe burabagirana biraba bihagije wende kibi gihembo Imana iramubwira ngo uramutse umbonye wapfa ari wowe na Mose turugeranije ku mitima ari wowe na Mose ukwiriye kureba Imana ninde uri wese akisubiza ariko si ngomba ngusubize ukurikije uko ujya wihangana uko wicisha bugufi ari wowe na Mose ukwiriye kureba Imana ninde abenshi barimo ngo ni Mose ubwo urumva ko umutima wawe urangiritse ahirwa b'imitima iboneye kuko rero bazabona Imana tugiye kureba twese uko duteraniye aha niba imitima yacu ari iy'abantu cyangwa twarabaye ibikoko inyamaswa abantu ndebera igitabo cy'abarebo igice cya 11 umurongo wa 30 n'uwa 31 igitabo cy'abarewi igice cya 11 murongo wa 30 n'uwa 31 mumbabarire ntabwo ndi umukinnyi w'amakomedi singendereye gusetsa abantu ahubwo wite ku iherezo ryawe wibaze ngo ndamutse mpfuye ubuzima bwanjye simbona Imana naba nungutse iki uwaguha ibyo kera ni igipapuro nigeze kubona kiriho umukobwa bamwereka inzu n'akamodoka baravuga ngo uwaguha iby'isi byose akakwanduza sida waba wungutse iki bizakumarira iki bene data no gutunga iby'isi byose iheruso ryawe ntubona iyera yo mu ijuru bizaba bikumariye iki katurebe iri jambo ryo mu barewe 30
igice cya 11 murongo wa 33 aragira ati nikinyogote nigikeri numuserebanya nikijongororwa nurufu ibyo nibyo bihumanya kuri mwe mubigenza amaguru magufi cyose ukoze ku ntumbi isabyo azaba ahumanya gese nimugoroba mwakire neza ijambo ry'Imana mwakire neza ijambo ry'Imana ijambo riravuze ngo nikinyogote sindakirebesha amaso ariko amateka y'ikinyogote numvise ngo kigira amacumu iyo ucyegereye pa kirakwasa nta mikino kaba wajya no kwivuza cyane gutera amacumu yacyo ukaba wapfa nuko tubi kuko ibi biriya sinjye babyanditse muri biriya zanyu namwe mubisomyemo n'ikinyogote hari abakristo tubana mu nzu y'Imana ariko imitima ari y'ibinyogote urugero kareba umugore wifitiye umwana tuwo mwana ni uwakangahe ati ni uwakarindwi tego isombeba wagira ngo ufite isoko z'abacuruza yego wagira ngo nishyira hamwe ariko se madahe wajya ugira ubwenge yewe murashoboye nta n'isukari nguhaye si nta n'ubwo wenda usabye ngo wenda wirirwe ushinyagurirwa njye nakubwira nabi tubwizanye ukuri nidura no mu rusengero ngatera haleluya y'umurambararo ni haleluya we iharaluye izagufata naho ibihaha byaba byenda kuvamo iyi haleluya izagukoraho yerekana ku bwaryo jambo mbaye nk'uguteye icumu Yesu ashima nubwo bavuga amakorasi nkabyina ye ngarambura amaboko bizigara bigukoraho uko uzajya umbona kwasi nzajya ngucumuza iteka ryose ni hahandi mwene so abana bapagani bo hanze ashobora kugucumuza atanakwambuye isambu nta kintu agutwaye kindi gikomeye ari ijambo akubwiye mwajya muri mu rusengero ukamuburira no mu nzira ukabura imbabazi zo kumubabara ugahera mu kwezi kwa mbere ukarangiza umwaka urabuze imbabazi zo kumubabarira burya warahumanye wahuye n'ikinyogote kirakwasa nawe ubwawe warahumanye mwembi kubona Imana biragoye kuko nta mutima w'imbabazi wifitiye kinyogote singitinda kuko ntacyo nzi ahubwo reka ndinde ku dukoko gatoya nabonye aka kabiri kavuze ngo nigikeri twese ntituzi igikeri turi abanyarwanda igikeri mu buzima bw'igikeri gikunda amazi ababashije ibintu igikeri gikunda bavuga ko ari amazi ariko dore defo y'igikeri yaba amazi meza y'urubogobogo aya niri ay'ibiziba igikeri ugiye muri Nyabarongo wabisangamo mu kiyaga cya Kivu wabisangamo abe meza abe mabi igikeri gikunda amazi defo yacyo ya mbere igikeri gikunda amazi ariko ntigishira amaka gihorana amaka abana ba Kristo bahora bakunda ibihe byo gusenga ariko ibyaha bitajya bifo sanga umuntu avuye mu butayu ariko yabonaga kumi gatambutse arangije ayita tuti mbega umwana we mbega icyuki iki ni igikeri gusenga kutaguhindura buryo ufitanye isano n'igikeri muntu agasenga ntibimubuze kunyonga umunzani ari umucuruzi buryo imbere y'Imana uri igikeri amen nose bibiliya ni njye wayanditse haleluya taza kurakara sinjye wabyanditse ugasenga ariko ntibikubuze kwambara ubusa mini ntibikubuze kujya mu kabari ukanywa byeri wihishe ariko bavuga imudugudu ukayasengaho amateraniro ukayazamo na bibiliya ariko wamara kuva ahangaha ntibikubuze kurya ruswa uri umucuruzi iki ni igikeri uri umucamanza uri umuyobozi buryo uburiye igikeri urya ruswa niba banahari wenda bihangane amen haleluya bakuguriza ideni nturyishyure kandi usenga wayabona ukayarya ngo nibihangane ngo Imana ukajya kwatura
ukajya kwaturira abandi bantu ngo giye kwihana ugasanga abahanuzi ngo bagusengere ngo nukuri Imana imbabare ngo kwambura reka da sangu uwo wambuye abari gusaba imbabazi ahubwo ibindi byose ni ubujura. Amen. Akandi ka kabiri nzi ku gikeri namwe tuziranye igikeri uzacyumve nijoro indirimbo z'igikeri. Igikeri kirangwa no kugongera nta shimwe ry'igikeri. Ayiwe birakomeye we, yewe turapfuye we, miti weri we, ayiwe nyubako y'urusengero, ayiwe turajya hehe wowe, saba abana turi kubyara ayiwe, bazarya iki se, ayiwe imyaka, ayiwe nataranditse, ubu nzabona umugabo, ayiwe, ayiwe igikeri, igikeri ukizi kurira, kigahohota, nta na rimwe wasanga igikeri cyashimye Imana. Amen. Hallelujah. Igikeri kirangwa n'amarira. Uzi ko ari igihugera mu rugo rw'umukirisitu w'igikeri kandi ari mwene so ibiryo birahiye wamusuza ati mwiriwe agahita kuramisa amarira yo uroguyemo ye wavutse mwimara yo burya bari igikeri usuye barinda bagwa iwawe uri umupfumu umukristo nyakuri wabura ikintu cyo kwakiza umushyitsi. Mwibuke ijambo ry'Imana aho Yesu yabwiye Satani amubwiye ngo ndabona ushonje fata ibuye urihindure umugati. Yesu abwira Satani ngo umuntu ntatungwa n'umugati gusa n'ijambo ryose riturutse mu kanwa k'Uwiteka naryo rijya ritunga umuntu ijambo. Haleluya. Ariko uzi umukobwa wibitse ijambo uzi umusore ufite ijambo uzi ko atagenda akeba gusa areba udukumi nayo inkumi yarerembura amaso agenda avuga ati njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose kugeza ku gupfa nta kangwa n'abagenda bayazunguza bayatitiza nk'imbata reka da ijambo riba rimurimo. Haleluya. Mukristo iwawe niho bagwa ubure n'ijambo n'akarongo muri Bibiliya ubure ibiryo ubure n'amazi waha umushyitsi ubure n'akajambo waramize umuntu ugusuye iwawe uri umukristo sibuze ubure n'indirimbo yo mu gitabo ubure n'ikorasi ahubwo ngo uruguyemo urushije ikabarozi. Amen. Haleluya. Akagatatu ku gikeri nanone twese tuziranye hari urahura n'igikeri kidafite amabondo ninde urabona igikeri kidafite amabondo igikeri gihorana amabondo wenda hari urakibonana ngo ndase ekareka gihorana amabondo aho kijya hose tarukana amabondo yacyo kigendana amabondo. Aba ni abakristo batajya bafata ibihe byo kwiyiriza ubusa muri abapantekote ukarya guhera ku ya mbere kusa 31 uri umugabo wikubita imyaka ngo umugore azagusengera ngo njyewe ngo Imana irabizi ngo kuva navuka sindamara iminsi ibiri 94 imipanga yatyaye barimo ati nguwo n'amahiri n'amasasu wihishe uzi ko bari kuguhiga wari wava ahantu mu rufunzo wihishe ukavuga ngo Imana irabizi reka njye kurya cyangwa wabaga urimo ngo turabawe mukiza muraho birababaje kuba uri umupantekote. Murebe uyu munsi navugaga yajyaga agira ibihe byo kwiyiriza ba Eliya bajyaga biyiriza Yesu Kristo ubwo ari umwana w'Imana yajyaga yigomwa ibyo kurya ntabwo wabasha uru rugendo utajya wigomwa imbaraga zo mu isafuriya. Muraho yemwe. Yesu yaravuze ngo hari abadayimoni bakurwaho no kwiyiriza ubusa no kugira utayemwe none korari isenga ariko Imana yatumye abahanuzi iyi si korari y'ibikeri hari indirimbo zabo si ukugongera gusa urumva abazimu batabinjirira. Muraho. Haleluya. Umuntu w'umukristo ageze mu mazi menshi bakwibutse gusenga uzi ko uri hafi yaho Satani abarizwa
Bibiliya iravuga ngo nzahuba kwariho n'intebe ya Satani iri niba uri hafi ya Satani kuki utagira igihe cyo kwiyiriza ntugerageje ngo arihirije aririhiriza amafaranga mana ndashaka amafaranga ubukize ngo arasenze yafashaga he arasengera umugabo arasengera urugo nta gusengera ubwami bw'Imana nta gusengera ubugingo bwawe nta gufata igihe ngo wiyirize ubaze Imana Tusenga Imana ivuga inakora ngo uyibaze ngo amazina yanjye yaba yanditse sibusa ko kabazo kibaza uri umugore ukitwaza umwana njye rwose Imana irabizi ko ndi kose ngo ni Kanombe bakwereka umugore ubanza ageze nko mu myaka icumi wabyaye akajya muri koma na niyi saha ntabwo nigeze numva ko yayivuyemo buriya arya ibiturutse hehe Usarya ruko amazi yakugeza usareke kureka ibiryo ari uko akaga kakuziye washatse uwiteka bigishoboka wasenze mugihe ufite icyo kwihembuza amen iki cyerereka tube tukirenze agakoko ka gatatu kavuze gusa muri ibi byose hahirwa umuntu ufite umutima uboneye mu kubonera harimo no gusenga mugihe udasenga ni ukuri utubaha Imana ngo uyisenge